Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Kubaje nyuma nitwa Munyakayanza Antoine, turutse muri paroisse y'Abatsinda, ndi umukuru w'itorero, nyobora umudugudu bita Dusenye. Sema amena. Amen. Kabarero nshimye Imana kubana namwe, nibwo bwa mbere ngeze hano muri uyu mudugudu wa Kinamba, ariko nawubonaga ko nkunda kunyura hano kenshi, nahangaha hose nkunda kuhanyura, na haruguru gutya, ariko nentaragira muri ubu buryo bw'ijambo ry'Imana. Bwana asifiwe sana. Harakarimbo rero kavuga gucungurwa kwacu, ndirimba y'igice kimwe, hanyuma tugakomeza. Kavuga imibabaro ya Yesu n'uburyo yaducunguye. Saya kujaribiwa, saya kutimuliwa, saya kutundikwa kwake Bwana Yesu, kama yalivyokuwa yote yalitimia, kwa kuwa mipango ni yake Mungu. Baba Mungu, Bwana Yesu twaomba, ukipenda ondoa jengo la kufa, saa ilitimia, aliwambwa mtini na akafa. Yesu alitundikwa mtini, yeye akafa, atuponye. Baba Mungu, Bwana Yesu twaomba, ukipenda ondoa jengo la kufa, saa ilitimia, aliwambwa mtini na akafa. Yesu alitundikwa mtini, yeye akafa, atuponye. Yesu ashimwe. Amen. Haleluya. Amen. Igihe cyarageze, Mwami Yesu arafatwa, arababazwa, aricwa kugira ngo adukize. Yesu ashimwe. Amen. Yesu ashimwe. Amen. Hanyuma nshimye Imana ko maze imyaka igeze kuri 4 ngaho gatongeze hano muri Kigali. Ubwo rero naturutse Igihundwe, ADPR Igihundwe, nayoboraga umudugudu witwa Murangi, uri iruhande rw'ikigo cya gisirikari Batayo 301. Najyaga no mu kigo hose twabatije abantu b'abasirikari, mbese umuyobozi wese uhageze yagomba kumenya kuko nayoboye igihe kinini. Ubwo rero gutekereza ko nazahava mu by'ukuri nta n'inzozi rwose, bitewe n'uburyo nari mbaye aho hantu hariya imitation zikunze kubaho cyane, niyo zabagaho ngewe rwose ntabwo bakunda kuyimpa. Imurangi niho mbese bavuga ko ari nk'umurima nyine Uwiteka yampaye ngo mpabe. Ubwo rero nanjye nta ntekerezo, mu gihe rero bimeze bityo ngiye kumva. Yesu ashimwe. Icyo gihe twari turi gusenga ahantu witwa muri Murya, twahagiye tuvuye mu nyigisho, umuntu arambwira ati, mbonye intama uyoboraga atari ziri kuyobora, ahubwo hari izindi ntama zinanutse mu buryo buteye ubwoba, tubona arizo uri kuyobora, kandi mu gihe gitoya zirongera tubona inyama ziraje zimererwa neza cyane. Mpita mbona twagiraga umudugudu witwa Ruhimbi, ntekereza ko ariho bagiye kujyanaho, ko ari umudugudu ukunze kugira abantu badakura. Ngo rero dukoze inama ya mbere, nkajya mbwira abapasiteri bagenzi banjye ngiye kujya kuri Ruhimbi, ngewe ndabizi. Amena. Amen. Ariko ntabwo yari Ruhimbi, hari Kigali, ngiye ntabizi. Ubwo rero Imana twihuse yaje kumbwira yuko ngomba gufunga ibintu nihuse, karenga ishyamba rya Nyungwe ngakomeza kazi Kigali. Bwana asifiwe sana. Ntabwo byari byoroshye, nabanje nyine kutabyumva neza. Uwazanye ubutumwa arambwira ati, ngewe ndi Revera Pastor Babizi, mfite diplome yo hejuru,
yaranze nawe ati uzi ko ndangije mfite kaminuza muri teology, sindi umuntu wavangiwe nzi ibyo gukora. Unakore recherche cyangwa iperereza urebe iyi Imana ntumya ku muntu n'ibikuka. Nugumya kureba urutoki hano hepfo na mfite izina z'ibitoki biribwa, narashize narifite inka nziza nyine narubatse hameze neza cyane. Amena. Ubwo noneho rero n'inzu yari yuzuye vuba, amaze gusiga amarangi, imaze kwanga intebe zari zirimo, iri gushaka intebe zijyanye n'iyo nzu. Kuko iyo wubatse inzu hari ibyo inzu guhakanira bitewe n'uko inzu imeze. Yesu ashimwe. Ubwo rero igihe nyine tuvuga tuti tubonye inzu itazasenyuka vuba, habe na ya mishyitsi mwumvishe ntabwo yigeze isenya, yaranyeganyije isanga n'inzu ikomeye. Ubwo rero umuntu arambwira ati nukomeza kureba iyi nzu ukareba izi ntoki hano uzava hano nabi kandi uhave wenyine, ariko ubu ngubu wagenda uri kumwe n'umuryango wawe bikemera. Ubwo rero ntabwo twabyumvise, twabanje kutabyumva. Hanyuma inka zose nari mfite inka ngaho, mfite nizo bita firizone ya 100% zijya zitavangiye. Inka ureba ukamara nk'iminota 5 ukibanza kuyireba, uri kureba ibice bifite uburyo imeze. Umuntu umwe yarambwiye ati habaye impamvu zituma turi kuganira nyine kwa ko n'abantu babicaye, ngewe ntabwo nakora ubwicanye, ariko habaye impamvu. Iyi nka nta muntu wayintanga mbikubwiye hakiri kare. Ndamubwira nti ndumiwe kabisa, nuko bimeze. Ati nuko bimeze. Zanga rero zarapfuye na ya firizoni nziza cyane, barantelefona bati yanga irapfuye. Bampamagaye ndi mu rusengero, ngiye hanze kureba bati yanga irapfuye. Ndavuga ni karabaye. Rero tukiri muri ibyo, haza undi mushyitsi none aravuga ati iby'amatungo birarangiye, tuje mu bantu. Mwakomeje kugira amatwi tuje mu bantu. Ubwo rero nihuse kugira ngo tukomeze na gahunda, byinjiye mu bantu. Bigeze ku mudamu rero, ubwo twahagurutse mu buryo mbese nabwi umudiyakoni wanjye tuyiremera, ndamubwira nti nshakira ifuso imbakira. Ubwo ahita ambwira ati ni umuntu wabaga kuri umudugudu mbabwiye w'Umurangi, ari umudiyakoni, akajya akora imirimo neza mu buryo bw'ibanga. Narahageze, wari umudugudu uruhanije, mbere yuko mpajya babanje kwishyiraho ibiganza. Umuntu yawujyagaho akavaho bamuha imitation y'indiscipline, urimo abantu bagoye cyane. Noneho rero bagiye kujyana baravuga bati ntugire ikibazo, ntawe uzakuvuga nabi, uriya mudugudu warananiranye, reka tumusengere, hanyuma ugende ujyeho nukunanira nta kibazo, n'abandi wagiye ubananira. Ubwo rero uwo mudiyakoni yarahabaga, mpageze arambwira ati hano hari ibibazo, none abashyitsi nibaza ujye umbwira nguha amafaranga mwibanga, sinshaka abantu babimenya, twakira abashyitsi neza. Mpageze rero baba abashyitsi bashaka 15,000 akayamba, baba bashaka 20 akayamba mwibanga, turakora abantu bakabirwa amafaranga ava twakira abashyitsi mwibanga hamwe n'umukozi w'Imana. Yesu ashimwe. Imana yabyitegereza, twaseze amasengesho y'itatu. Imana iratubwira iti nimwumve, ku manywa nk'isa 3 ngiye kuzamura umuntu hano mu mafaranga. Nabonye ubwitange bwe n'ibintu yagiye akora, ngiye gukiza umuntu hano mu buryo bw'amafaranga. Ikimenyetso bahaye ni ikamyo. Ango kuri uwo mudugudu umuntu wagiraga udufaranga yaguraga imodoka bishaje byo kubojoro, nta wagiraga imodoka n'umwe. Niwe rero twahise tuvuga tuti yo basi kanaka, twarasohotse baramutelefona ati yewe Imana igiye kugukiza ukanyagwa we, ivuze ko itanzi kamwe kandi nta wundi yayiha hano, ni wowe ugiye kuzamuka. Ariko ntabwo ari wavugaga, ahubwo ni umudiyakoni wari warakoreye Imana mwibanga. Yesu ashimwe. Imana rero yaje kumuha amafaranga. Mu by'ukuri amafuso afite sinzi umubare, ashobora kuba areze nk'icumi. Ubwo rero yarambwiye ati nushaka ifuso ya 3 uzi ko ubukire bwanjye bwaje nawe wumva twasenze. Nushaka iya 3 iraze gutware, nushaka iya 8 iya isaha yose ushaka wowe umbwire gusa isaha. Cyagira umuntu muvugana bapakira ibintu byawe bakugeza ahantu ushaka. Yesu ashimwe. Ubwo rero namubwiye 3 baraza baranzana bitanze Kigali hariya. Mva muri yanzu njya gupanga mu kazu ka pembe moya katafite parapo. Yesu mwana w'Imana twareba ngavuga ndariko se mutakatifu Mana nyiri ibihe byose. Kandi nako kazu
bakaza bati niko ko muri kurenza itariki yo kwishyura ibi ni ibiki mw'abantu mwe. Goro nkabaze umugore akambwira atari ko wajya kujya gusenga nimugoroba ngo wagiye mu murimo, ese mu by'ukuri ni umurimo wajyagamo cyangwa ufite ibintu wakoraga byaba bitumye tuza guhanwa muri ubu buryo? Ubwo rero twanyuze mu bintu bitoroshye igihe cy'umwaka na ADP itaranyakira ndaho ngaho gutyo nyine ari iryo jwi, ariko Imana ishimwe nyuma twaje gusenga Imana irambwira iti bazakwakira kandi ikibazo cy'inzu nacyo kizakemuka. Imana izaguha inzu yawe bwite ndetse ugire n'abantu b'abapangayi bajya bakwishyura. Bwana asifiwe sana. Amen. Ubwo rero Imana yaje kumpa inzu yaje bwite, ngira n'abandi bantu bose bagenda bishyura ku kwezi, cyakora nge nkabishyuza neza, yabatanayabonye nkabamwihanganiye. Bwana asifiwe sana. Amen. Imana rero ishimwe kandi iravuga iti nzaguha inzu utaragurisha iwawe. Ubwo iwanjye haracyahari, habamo abantu, hazamutse n'igiciro, haje universite yo siga mpagurishije nari gomba miliyoni nyinshi. Ubwo rero hazamutse igiciro, haracyari kuko Imana yabivuze. Imana rero ni umugabo w'intwari uvuga ukuri utagibeshya. Sema amena. Amen. Ubwo rero ni Kigali ndatuye, Yesu yagize neza, Imana yacu nihabwa icyubahiro kandi ishyirwe hejuru, ariko ntabwo byari byoroshye, ntabwo byari byoroshye. Amena. Ndagira ngo tugane ku ijambo ry'Imana kugira ngo dukoreshe amasaha yacu neza, bitewe n'uko murabona nyine ari kugenda akura, kugira ngo byose tubikore neza. Amen. Amen. Mfite umudamu rero n'abana 6. Yesu yatugiriye neza, natangiye responsabilité muri 1993 niyo nayo mu mudugudu wa mbere witwa Nyagatare. Nyuma yaho nza kujya muri Gihundwe, nyobora umudugudu wa Murangi, nyobora Ruhimbi, nyobora Mutimasi, nyobora Kabumbwe, nyobora Murangi, nyobora ku cyicaro cya Paruwase, nsubira Murangi, ngaruka ku cyicaro cya Paruwase, nsubira Murangi. Buro navi Murangi nza hano i Kigali. Sema amena. Amen. Ndumva rero mu bijyanye mu magambo makeya nukundi hano, ndatekereza yuko rero mu byumvishe abantu byarabatangaje cyane, banibaza uko bimeze mu buryo bwo gusezera. Byararuhanije kuko umushumba aravuze ati nta ruhushya naguha, sinaguha icyangombwa kuko uburyo ugiyemo ni uburyo butumvikana. Ubwo inama nyobozi yose ya Paruwase ni kwemera uzagenda. Bateranye inama yose igizwe n'abapasiteri bose n'abavuga butumwa n'abadiyakoni bose n'abayobozi b'ibyiciro bose umuntu wese ufite ikintu ayobora. Barangije bati nguyu umunyakayanza nababwira uburyo yabataye umudugudu wanakaje Kigali mutubwire. Abisobanure ngewe nta cyangombwa namuha. Ubwo rero nahagutse ndababwira ndi mwese muranzi, muzi neza yuko ikibazo cy'ibiryo cyakemutse. Ntabwo ari inzara yabijyanye kuko ku biryo ho mu by'ukuri n'ibiryo nahagurukanye ntagiye guhaha byari biri mu nzu, byerekana ko navugisha ukuri, kubera ko ibiryo byari ibiryo bihagije ku buryo baba abantu 30, baba abantu bangahe hano nabonyemo abantu banzi, bamwe bazi n'iwanjye bagiye bahagera. Mu by'ukuri cyari cyarakemutse. Uwiteka aravuze ati ku biryo ushyiraho vi, nguhaye vi ku kibazo cy'ibiryo, nta kibazo cyari gihari. Ngo rero ndababwira ndi muzi ko ku biryo nta kibazo, sinzara rero itumye amaguru. Ikindi gukira ni ibintu bitatu: ni ukuba ufite telefone, ufite moyen de déplacement mutagenda n'amaguru, ikindi ni ukuba ufite inzu ifite materiel durable, ibikoresho biramba. Nicyo bitubukire. Niba hari ubundi utegereje komeza ubushake, ariko ubundi bukire ni ibyo bintu ko ari bitatu. Iyo ufite itumanaho, ukagira déplacement, ukagira inzu ikomeye, nibyo bitubukire. Yesu ashimwe. Ubwo rero ndababwira ndi mfite itumanaho, mfite inzu, ntavuga ngo yasenyuke ejo cyangwa ejo bundi, mfite déplacement yo kugendaho, sigera n'amaguru. Ntabwo rero nari kuva mpavuye kubera ijwi ry'Imana. Bose baravuga bati Imana ishimwe, turakumoho igenda amahoro y'Imana. Kuva ari Imana ntabwo takindi twarenzaho. Nuko rero bimeze n'Uwiteka, kandi nabonye impamvu maze gukora ku midugudu 3 wongereye hano.
kandi yose bikagenda neza. Ndashima Imana rero dusome ijambo ry'Imana n'umwanya tugizeho tutaza ku by'iminota, hanyuma nari mbanyura muri magufi. Ndagira rero ngo dusome ijambo ry'Imana riri mu butumwa bwiza bwa Matayo, ibice ni bitatu. Ubutumwa bwiza bwa Matayo niho tugiye gusoma ibice bitatu, umurongo waho wa mbere. Ubutumwa bwiza bwa Matayo gatatu umurongo wa mbere. Hanyuma murebe Bibiliya zanyu bazifite, abatazizanye namwe murakurikira mutega amatwi, ariko nuza mu nzira y'Imana ujye uyishaka uyizane. Niba unayifite muri telefone ntibizakubuze kugura Bibiliya isanzwe na telefone yawe, nubwo ihenze ari smartphone nta kibazo, naho uzayishyiremo ariko ujye uzana na Bibiliya isanzwe. Dusome izina rya Yesu Kristo. Icyo gihe Yohana Umubatiza araza, yigirishiriza mu butayu bw'i Yudaya ati, mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Dusubiremo. Icyo gihe Yohana Umubatiza araza, yigishiriza mu butayu bw'i Yudaya ati, mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Kandi niwo wavuzwe n'umuhanuzi Yesaya ngo, ijwi ry'urangurura mu butayu ati, nimutunganye inzira y'Uwiteka, mugorore inzira ze. Yohana uwo yari yambaye umwambaro ubwoya bw'ingamiya butengeje umushumi, ibyo kurya bye byari inzige n'ubuki bw'ubuhura. Maze ab'i Yerusalemu n'ab'i Yudaya yose no mu gihugu giteganye na Yorodani bose barahaguruka bajya aho ari, ababatiriza mu ruzi rwa Yorodani bavuga ibyaha bakoze. Sema amena. Yesaya ibice 55 umurongo wa 6. Igitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice ni 55 umurongo wa 6, naho tuwasome mu izina rya Yesu Kristo. Yesaya 55 umurongo waho wa 6 handitswe amagambo agira ati, umurongo wa 6 uravuga uti, nimushaka Uwiteka bishoboka ko abonwa, nimumwambaza akiri bugufi. Umunyabyaha nareka ingeso ze, ukiranirwa reka ibyo yibwira. Agarukira Uwiteka nawe aramugirira ibambe, agarukira Imana yacu kuko izamubabarira rwose pe. Imana nishimwe. Uwo muhanuzi nanone igice cya mbere cy'umuhanuzi Yesaya nabwo umurongo n'uwa 16. Igice cya mbere umurongo wa 16 haravuga ngo, nimwiyuhagire mwiboneze, mukureho ibyaha byo mu mirimo yanyu biva imbere yanjye. Mureke gukora nabi, mwige gukora neza. Mushaka imanza zitabera, murenganura abarengana. Mucira imfubyi urubanza, muburanira abapfakazi. Nimuze tujye inama, ni ku Uwiteka avuga. Nawe ibyaha byanyu byatukura nk'umuhemba, birahinduka umweru bisa na sheregi. Naho byatukura tukutuku, birahinduka nk'ubwoya bw'intama bwera. Nimwemera mukumvira, muzarya ibyiza byo mu gihugu. Sema amena. Turarangiza hahandi twasomye muri bwa butumwa bwa Matayo, niho turangiriza. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe n'umukozi w'Imana, intumwa ya Yesu Kristo yitwa Matayo. Reka bariho turangiriza mu bice byaho 4. Matayo ibice 4 umurongo wa 17. Ibice 4 umurongo wa 17 haravuga ngo, Yesu ahera ubwo atangira kwigisha avuga ati, mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Amena. Amena. Ndi murongo wenda arubwo turaza kusoma nyuma, ariko reka mubumbe Bibiliya zanyu murebe hano, mwubahirize ibyo bita politike mu Gifaransa. Biravuga ngo ni uburyo nyabwo bwo kwigisha ijambo ry'Imana imbere y'abantu benshi. Uburyo nyabwo bivuze ngo hari n'ubundi buryo abantu bigishamo ariko butari nyabwo. Uburyo nyabwo rero bwo kwigisha ijambo ry'Imana imbere y'abantu benshi mu Gifaransa babyita homiletike. Ni uburyo bureba umwigisha bukareba n'abateze amatwi. Umwigisha ibimureba ni ibihe? Dore bireba umwigisha agomba kuba nta kintu kirangaza afite.
niyo mpamvu abashumba bacu muzabarebe ntibakunda gukora bya bintu byo gufata ubwanwa burebure bakabugeza nkaho wajya wigisha bukajya bwigira buryo. Oya, bya bintu bishobora kurangaza abantu bigatuma bibaza uko ibintu bimeze. Ikindi, umuntu umwe yaratubwiye ati ugiye kwigisha ukagera ukagwa hasi ukabanza ivi, niba udashoboye kujya guhindura iyo myenda, shaka babwire ko bareba undi muntu uri bwigisha, kuko ujya uzajya wigisha cyangwa wabanje akabuno hasi, noneho abantu bakajya bavuga batari ko uriya muntu buriya yaguye yanyereye ate, ese yabanje akabuno gute cyangwa ivi, abantu bakajya muri ibyo by'uburyo waguye hasi. Ngo rero umupasiteri cyangwa umukozi w'Imana agomba kuba nta bintu afite byatuma abantu bacangwa cyangwa birangarira. Hanyuma abaraha imbere rero nabo icyo biri basaba cyangwa Martiki basaba ni uguhanga amaso kuri wa muntu uri imbere yawe, kandi Bibiliya bivuga ngo niwicazwa no gusangira n'umutware ujye uhanga amaso kuri uri imbere yawe. Niba uzi kuri umunyamdanini ukabugira amerwe y'inyama ngo ufatire icyuma ku munwa, niko biri bivuga. Niyo mpamvu muri serivisi nyinshi uzashanga ahantu hari inyama bagize umuntu ngo bajye bamuha inyama imwe ataza kuzitwara zose. Inyama rero Bibiliya irazizi ko ari ikintu gikunze guhenda cyane. Imana nishimwe. Hanyuma rero murebe hano mundebe, nge ni nabwo bwa mbere ngeze aha, abenshi ntabwo muzi, cyakora ntiyabuze abanzi nababonyemo, ariko abenshi ntimunzi. Gure murebe ino tugana ijambo ry'Imana. Sema amena. Amen. Sema amena. Amen. Ijambo rero tuganiriye ni ubutumwa bwiza bwanditswe na Matayo. Imbere y'uko rero tubijyamo ndabaza kubabwira Matayo wari we. Izina bita Matayo ryitwa impano y'Imana. Matayo nicyo risobanura impano y'Imana. Yemeye gusiga byose akurikira umwami Yesu. Uwo ni Matayo. Yigeze gutumira Yesu iwe kugira ngo basangire. Sifa kwa Mungu. Yanditse ubutumwa bwiza muri 58 nyuma ya Yesu Kristo, kandi yandikira abayuda bene wabo. Niwe yandikiye. Ubutumwa bwa Matayo ni urutindo ruhuza cyangwa ni ikirara gihuza isezerano rya kera n'isezerano rishya. Ni ukuvuga ngo ni ikirara umuntu yambukiramo agera mu isezerano rishya avuye mu rya kera. Hanyuma uyu Matayo kandi yashatse kwerekana ko ibya bahanuzi bahanuye bose ko byasohoye abahanuzi ba kera, yuko ibintu bahanuye byose byasohoye. Imana nishimwe. Uyu Matayo rero nanone ijambo ryitwa ubwami yakunze gukoresha ubwami bwo mu ijuru, bitandukanye na Mariko na Luka kuko bavuga ubwami bw'Imana, ariko we ubwami bwo mu ijuru yabivuze inshuro zigeze kuri 50. Ikindi Matayo yanditse ibitangaza 10 byerekana imbaraga z'umwami Yesu Kristo, kandi nanone yandika ibitangaza 2 byihariye bitigeze byandikwa n'indi ntumwa iyo ari yo yose, aricyo guhumura impumyi ebyiri nta uzabisanga, aricyo gukura amafaranga mu rufi kandi hantu. Ni muyu mukozi w'Imana witwa Matayo, ari we witwa Lewi. Yesu ashimwe. Haleluya. Haleluya. Hanyuma intego ye rero mu kwandika ibi ngibi, iya mbere yashakaga kwamamaza inkuru za Kristo, urupfu rwe n'imirimo yakoze. Intego ya kabiri kwerekana ko umugambi w'Imana wo gucungura abantu ko wasohoye. Intego ya gatatu kwerekana ko Kristo ari we Mesiya wazanye agakiza. Sifa kwa Mungu. Mwezi Imana icyubahiro. Patia Mungu tukufu. Oh, haleluya. Hanyuma rero Matayo niwe uwo tugaritse ku ijambo ry'Imana iryo tumaze gusoma. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Tumabwiza bwa Matayo buvuga umukozi w'Imana witwa Yohana. Oh, haleluya. Mu bice 3 murongo wa mbere ijambo ryatubwiye ngo icyo gihe Yohana umubatiza araza yigishiriza ku ruzi rwa Yorodani agira ati nimwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Sifa kwa Mungu. Yesu ashimwe. Ikintu kitwa kwihana abantu barakibagiwe, bayoberwa uko bimeze. Itorero rya Pentecote kuva muri 40 bigishije imyaka 3 hihana umukristo umwe gusa witwa Sagatwa Rudoviko.
barongera bigisha imyaka 3 nta muntu urihana, hihana abantu bageze kuri 6. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Barakomeza barigisha kugeza ubwo natwe byatugezeho nta ni Kigali, ariko intego nkuru y'ubutumwa bwiza nuko abantu bihana ibyaha. Teme yanjye uyu munsi iravuga ngo umugambi w'Imana ku bantu bayo nuko bagomba kuba ari abantu bihana ibyaha cyangwa bihana ibyaha bakareka. Sema amen. Kwihana ni iki? Kwihana nukureka ibyaha burundu hanyuma ugahindukirira Imana, kubireka burundu. Ubu rero muri iki gihe umuntu arakubwira ati nukuri Imana imbabarire, nkunda kubeshya cyane cyane kuri telefone, nkunda kubeshya, none Imana imbabarire, mukamusengera bugaki mwazasenga nimba mukubira. Nanone ndagira ngo Imana imbabarire, nkunda kubeshya kuri telefone, nibyo Imana imbabarire. Ese koko umva uko Dawidi avuga, yaravuze ati Mana warantase nijoro ryamye unkoraho iperereza, nsinziriye ukoza ku bwongo usanga singira imigambi mibi mu buzima bwanjye. Sema amen. Sema amen. Untase unsanga nta mugambi mubi, kuko ibyo bita icyaha icyambere Imana isuzuma cyekingi Imana cyangwa gusuzuma no kureba icyo umuntu aryamanye mu bwongo, nicyo bita icyaha. Icyaha kijya gupratikwa nyuma gishyirwa mu kongo, ubundi mbere na mbere ikintu bita umugambi niwo ubanza kuza. Mwanyumvise neza? Umugambi. Ese umugambi uryamana ni ubyukana umeze ni uwo abarokore bakijijwe cyangwa ni kibazo? Umva ko ijambo ry'Imana ritubwiye. Yohana aravuga ati yemwe nimwihane kuko ubwami bwo mu gihugu buri hafi, nimutunganye inzira z'Uwiteka, nimukore inzira ze. Imana nidufashe cyane ngo ab'Iyudaya yose, i Yerusalemu bose, n'abandi bateganye na Yorodani bose muri icyo gihugu barahaguruka bajya wari ababatiriza ku ruzi rwa Yorodani bamaze kuvuga ibyaha bakoze. Sema amen. Sema amen. Barihana bose barabatizwa, kuva i Yerusalemu, kuva i Betelehemu, kuva aho hose ujyaho Yohani abatiza ku Yorodani hari ibirometero 32. Mwumva urugendo ruhari 30 km uvuye Yerusalemu, uvuye Betelehemu, ugenda ugeraho Yohani yakoraga umurimo, hari ibirometero 32. Bose bagahaguruka bajya hwari, bakura ingendo, barihana. Hanyuma Yohana bamara kuvuga ibyaha no gukizwa akabatiza ku ruzi rwa Yorodani. Sema amen. Sema amen. Imana nidufashe kandi tugire neza. Hanyuma muri iki gihe cya none abantu benshi mu by'ukuri ntabwo bakihana ibyaha, barabiritse. Nuvuga ngo ntabwo ikintu cyitwa kwihana ntacyo bazi. Ashaka umupentekote uri mu gitabo hariya ariko tutarihanye ibyaha, niko ameze. Ariko rukamabwire mwitonde, Imana dukoreteye ubwoba. Amena. Amena. Nireba mu mutima kandi tajya yihishwa. Umuhungu umwe yaraje muri 1993, nababwiye ko ari go natangiye responsibility, niho basengiye burundu. Nabanje kuba mwarimu musigire uhembwa cyo gihe nahembwaga icyatatu, noneho nka yora mu gihe cy'imyaka nk'ingahe baza kumba responsibility. Cyo gihe umuyobozi w'itorero yahembwaga 275. Umuntu ufite responsibility umaze gushyirwaho ibiganza n'umushumba witwa Kabutura niwe wari mukuru. Cyo gihe wahitwaga gufata salary 2175. Ubwo rero niho twatangiye umurimo. Hanyuma bigenda bite? Umuntu araza afata ingoma yari yarije arayisanga ijya kuruhimba ati nakijijwe, ariko ashyiraho testeri yo mu byo bw'umwuka ukabona atarihanye. Umuntu amubwira ndumva reka uzabatizwe gutaha tubanze turebe, turabona ibintu bitaragenda neza. Abadiyakoni bakuru babaragiye bandize igihundwe bati wa mwarimu mushyashya muzanye ntabwo ari kubatiza abantu mu buryo bwihuse, ari kugenda nuko barantumira bati ibintu se utangiranye n'ibiki.
ndetse bimeze bitati kanaka kutamo ati ntarihana neza rwose bati mubatize si wowe ureba mu mitima ko batubwira ko yihana. Ubwo rero cyakora uko bigenza ndamubatiza nako ajya kuri liste nyina bakuru maze kubimbwira nuko umunsi wo kubatizwa hari utunote twa benivenge twabaga mu biro twose arabanza aratwiba. Nyuma yaho twari turi aho ngaho twose aratujyana ntabwo abantu ntibongeye kutubona. Hanyuma uwo munsi anywa n'inzoga n'ibindi byinshi. Ubwo rero nyuma yaho umuntu yakomeje atyo cyakora akaba ari umuntu wibaga nyine cyane akagira amafaranga ko ntabwo yibaga mu buryo bworoshye yari cya gisambo gikomeye. Ubwo rero abikomeza ariko acyariza no mu nsengero akambara neza cyane akagura imyenda ihenze n'isa ya Seiko n'udukweto bita Monzele noneho akaba ari agasoni keza. Abaririmbiro b'abakobwa n'abandi batangira kuvuga bati uyu musore yari yaza tugiraho umushinga bakamwikundishaho. Ubwo rero byatinze atangira kugenda akora ibyaha by'ubusambanyi asambanya abakobwa muri korari amaze gusambanya nka 3. Imana iza kutubwira iti hano haje ikirura nimusenge cyane mbere uko bigenda nkora imirimo nduwiteka Imana narabibonye ndababara. Dusenga yitatu tuyasenze Imana avuga iti nimwihane mujye hanze muri kundi batirizo mujya kwihana turagenda turitunganya turihana turagaruka. Imana iti nimwihane nimusohoke muri kuri batizo turasohoka turihana turagaruka. Ubwa gatatu ndababwira n'igihe wari uyoboye ntabwo tongera gusohoka ahubwo umuntu waba atihanye neza turamenyesha ko ubu ngubu ibigiye kumubaho n'ubizi. Ubwo rero twarasenze marayika w'Imana araza amukubita urushyi rumwe arazamuka kubita ikibaho cyo kubita umutwe kuri ibiti bitambitse yikubita hasi tubona avuye mu mubiri tukoro dusanga yapfuye kera ameze nk'umaze iminsi nk'ibiri yarahoze rwose. Mbwira abantu nimutahe murabona ko ikibazo kiravutse hasigara abadiyakoni n'abayobozi turasenga tuti Imana tubabarire uyu muntu yakoze icyaha ku giti cye kugira ngo tujye gufungwa ibintu ntabwo ari byo dufashe rwose ababyumva ibintu ntabwo bishoboka ngo tujye muri iki kibazo cy'uyu muntu tubabarire. Yesu ashimwe. Tumaze gusenga tugiye kubona tubona abaye ngusepfura tubona arasepfuye tubona aragarutse. Kigaruka ubuhanuzi buravuga uguti umuntu abagiye mu mwuka aravuga ati yewe umva kubera ko ukomeje kubeshya utihana neza ibyawe byarangiye ni gereza kandi uzagaruka kiretse wihanye ukarandura. Wa muntu rero ntabwo yihanye neza yarakomeje arabeshya. Tujye kubona tubona polisi y'icyo gihe iraza ari ntabwo kwari gushyira ipingu ngubu polisi kujyana neza nta kibazo kujyana nta kibazo rwose ikakujyana neza ukajya kubazwa ibyo bakubaza. Ariko icyo gihe siko byari bimeze bamukubitsemo umugozi ko hari 9-3 bamukubitamo umugozi iriya yo mu isoko bamukubita amavi nkangaye hano gatuza kazana imbere abari kugenda ataka bimeze nabi. Uri yageze gereza ntabwo yagarutse niho nyine yarangirije apfa gutyo arimbutse kandi aguye muri gereza bitewe no kutihana ibyaha ngo yihane neza no kubeshya mu nsengero. Birakwiye ngo abantu bamenye icyo ubutumwa bwiza buvuga. Ijambo riravuga riti ni mwihane. Ibi birareba nde? Birareba umuntu ufite agiturose 3 akagira amaduka ari muri Matewusi. Birareba umuntu wize ufite icyiciro cyo hejuru cya kaminuza. Birareba umuntu ugenda ujya handa akavuga tese nta myenda yo kumesa mwaba mufite ngo nyibamisere niko kazi nkora nta myenda yo kumesa hano. Biramureba. Birareba umuntu uwo ari we wese ko yihana neza. Yesu ashimwe. Hari igihe waba ufite amafaranga menshi ukajya ugira ngo kwihana ntibinde uva. Umuntu yaranduniye aravuga ati mfite ikibazo ngwino usengere urebe abanyamasengesho mumfashe kubera ko agitorosi natumye imaze iminsi itaza kandi natanze miliyoni nyinshi ndetse harimo n'ayabanki none bimeze bite. Turaje ndeba abanyamasengesho turaje ngo tumusengere dusabira agitorosi nguze vuba umukire rwose ufite amazi menshi genda mu modoka zihenze. Hanyuma abanyamasengesho turaje tuhageze nuko nahageze ngerero gatoya ko hari umuntu nari nabaje gutwara wari wagize ikibazo imodoka yamusanze mu rugo ariko takazuba imwicira nyina aho ngaho iwe mu rugo imena urugo imusangamo bari babuze amafiri imusanga ariko takazuba nyine imwicira aho ngaho gare rye ribiryo. Ubwo rero nari mufanye kwa muganga baza kumujyana aho ngaho iwabo. Hanyuma
none mpagira nkererewe nsanga batangiye kuririmba mu rugo ngo batangire gusenga tujya tuti Imana agituroza umukozi wawe yatumye rwose turashaka kwiza vuba kuramo inziti. Imana iti mwe muretse iby'imodoka, uyu muntu niyihane, yakoze ibyaha ibi n'ibi niyihane, iby'imodoka biraza nyuma, kandi niba atihanye iyo modoka murimo musengera niyo izasakumba urufaranga rwe rwose imusige nta kintu, nta n'urwara rwo kwishima. Yo wa muntu tuvuze ibyo kwihana n'icyaha bibonetse, aravuga ati ubu ni pasiteri Munyakanza wabwiye kugira ngo baze hano kugira abahamagaye umushumba, kandi antumira ntabwo umushumba yari ahari, ambwira ngo mushakire abamusengera, ntabwo umushumba yari abizi. Abo bantu uretse kubatelefona ntitwigeze tuvugana, bahageze ntaranahagera, uretse ko nanababwiye nyine aho tuza gusengera umuntu w'umukire abazwi cyane, navuze nti turahurira kwa kanaka, ahamagaye ururembo. Ubwo rero mu gitondo numva barakomvose bati ngwino hano usobanura ibintu. Cyangwa bitabambwira umushumba n'ibyo byose uranzi, mu by'ukuri ntabwo ari twebwe n'umwuka w'Imana wabivuze, ntabwo ari ngewe rwose, nta n'icyo nari shwi, nta n'umuntu twavuganye, ni Imana yavuze ibyo bintu. Ubwo rero umuntu yari kubigenzura, ariko ntakunye ko ari ngewe wabigize mu ruhare. Ubwo rero ko byagenze no ku rurembo njyewe warambaza ndabisobanura, noneho birarangira. Ariko uwo muntu ibyaha bamuregaga byari bya by'ubusambanyi kwa abijyamo, noneho yari umudiyakoni mukuru ukuriye abandi, ibintu biranga. Ubwo rero ko byaje kugenda, yaje kuzafatwa mu narageze ni Kigali, ibyaha ntabwo yabiretse. Abantu benshi ntabwo bihana, bashaka kuba mu nsengero batihana. Yaje gufatwa rero, yagiye mu Kisilamu kweperayo, noneho umuntu umubonye wakoraga mu izo roje ahita ahamagara mwarimu ati ngwino urebe umukozi wa Imana. Mwarimu aragenda atira agatebe yicara nyine hahandi kuri yazo, kuko yarahakanaga agatsemba kandi abantu bakamushyigikira bamukunze cyane. Ubwo rero isaa 12 n'igice za nimugoroba akinguye asanga mwarimu arahura ati nikose muvandi ko wagumye guhakana iki cyaha, noneho ningiye kwifatiye nuvuga ngo nageze hano kuva kare nicara. Bahita bamushyira inyuma y'itorero. Noneho rero ya modoka yaje kuza niyo yabaye urupfu rwe rwo kumara amafaranga, nk'uko Imana yabivuze biba bibi cyane. Ubwo haza ibintu by'icyamunara bigenda biba bibi, mbese ibintu birakomera biba bibi cyane. Iyo yumvira Imana akihana ntabwo ariko byarakomera. Bibiliya iravuze iti amena amena. Umwami Yesu nawe atangira kwigisha aravuga ati nimwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Yunga mu bya Yohana Umubatiza. Umwami Yesu nawe aravuga ati nimwihane. Yesu ashimwe cyane, Yesu ashimwe cyane. Umva bene data bakundwa, kwiyana s'ubuhanga cyangwa guca mu bwenge n'ukwanamiza kuri umunyabyaha. Birasaba ngo abantu bihane, bamenye Umwami Yesu Kristo, bihane bave mu byaha, babireke. Kwihana nihinduka rya burundu. Urumva, ukareka ibyaha burundu ugahindukira Umwami Imana, ukava mu byo wabagamo, ugafata icyemezo cyo kwihana. Amena amena. Iyo umuntu yanywaga inzoga atihanye neza, araza iyo ageze ahantu bavunuye ko akunda guhumura, arajya akavuga ati ahamara nk'iminota 3 ubwo batari kwemera ko mu inzoga karahumuriye, agahagarara akamara iminota ariko impumuro y'inzoga yumva ari byiza cyane. Abateganya ko nibishoboka inzoga azayisubiramo. Mwanyubishe ijambo ry'Imana riravuze ngo nubwo ibyaha byaba bimeze nk'umuhemba cyangwa bitukora tukutuku, iyo umuntu yihannye bihinduka nk'ubwoya bw'intama bwera cyangwa bigahinduka nka sheregi urura. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Iyo umuntu yihannye Umwami Imana iramubabarira byose bikavamo. Ndibuka umunsi nakiraga kiza, Yesu ashimwe, haleluya. Nari nagiye igihundwe, ari umukobwa dufitanye ubushuti wambwiye ati kugira ngo tubonane uraza hano mu rusengero nta kundi. Ubwo rero nagiyeyo ataragakiza, ari uwo mukobwa ngira ngo terorize guhumuza tuza kubonana ko twavugana amagambo y'amanjwe nkumva arayikiriza.
kugenda ndarakizwa none rujyurwa ku rusengero aribyo binjyanye ngezeyo haza umwigisha aravuga ati muzanire ikibaho bashinga ikibaho hano imbere kuko nanashyize intoki hano nanunamye abantu mubona bajya bakunda kunama burya ni amapepo baba bafite impamvu akenshi cyane ni abadayimoni baba batashaka yuko bumva ijambo ry'Imana kamubwira ati wuname ndetse ujye ushyira intoki mu matwi nk'umuntu uri gukuramo ibintu ujye wunama ujye kajya yunamubona agira atyo naho acunze ko amasaha arangira afite misiyo yamuzanye hanyuma wa muntu ati murebe twese turareba ndavuga none birakizi hiya ni ese ni ishuri cyangwa meze ashinga ikibaho barakizana yandikaho 1 kugeza ku 10 ati mwabibonye ati iri 1 kugeza ku 10 aya ni amategeko 10 y'Imana iyo umuntu yishe bya mbere yarabanje gushaka umutima w'umuntu mu mutima we haza umwijima agasharatura yakuje bya kabiri murabona yakuje bya gatatu ni murebe namwe yabayisha yose mu mutima we akaba ari icyo muri ry'umwijima uyu muntu rero umeze gutya asigara arya ibyaha bimira nk'umuntu uri kurya ubugari busewe n'akayingiro karya kanyuma ubugari busewe neza kandi bufite isupu nziza nibwo umuntu ashyira mu kanwa utamumanuka asigara arya ibyaha bimira umutima wari umwijima atari ko iyo yihamye yarafite agaswara yashyize mu mazi Yesu ashimwe amaraso ya Yesu Kristo arameza tete Yesu ashimwe Yesu ashimwe Yesu ashimwe ntabwo nzabyibagirwa uwo munsi niho napfukamye byanjye kuva icyo gihe umwami Yesu arambabarira ariko ndatangara cyane uburyo umuntu aba mu rusengero akajya agenda avuga n'amagambo y'amanjwe kandi ari mu rusengero nakira agakiza kuva uwo munsi Yesu ashimwe Yohana umubatiza aravuga ati nimwihane kandi arabwira ati nyuma yo kwihana kandi mwere imbuto zikwiriye abihanye Yesu ashimwe cyane Yesu ashimwe cyane Petero na bagenzi be bamaze kuvuga ubutumwa bwiza bw'ijambo ry'Imana ngo abantu bumvishe ibyo bibacumita mu mitima baza Petero n'intumwa batese tugire dute arabwira ati nimwihane mubatizwe mu izina rya Yesu Kristo mubone kubarwa ibyaha byanyu kandi namwe muzahabwa impano y'Umwuka Wera kwisezerana ryanyu n'abana banyu n'abari kure bose abazahamagarwa n'Umwami Imana yacu ariko arabwira ati nimwihane bene data ubutumwa nabazaniye buravuga ngo umugambi w'Imana ku bantu bayo nuko bagomba kuba bihana ibyaha sifa kwa Mungu bagomba kuba abantu bihanye ibyaha bakabireka kuko ijuru rizagenda abantu bihanye sifa kwa Mungu muri byo ravuze ngo niwihanira kureka Imana izakugororera nimwihane kandi mwihanire kureka Imana nitabare Imana tugire neza hanyuma umwanditsi cyangwa umuhanuzi Yesaya imwe muhanuzi wakuru umuhanuzi beza cyane wavukiye mu mujyi Yesu ashimwe ntabwo ubuhanuzi bwe bwari bwa bundi wenda yabukoye mu cyaro ngo nagira mu mujyi atinye ni umuntu wavukiye mu mujyi uzivire icyari cyo Yesu ashimwe Yesu ashimwe warekuraga ubuhanuzi atavuga ngo bimeze gutya na gutya ikindi wabaye ibwami udafite ubwoba yari umuhanuzi usobanutse sifa kwa Mungu Yesu ashimwe rimwe na rimwe abahanuzi ibintu bakunda guhura nabyo bibagora agira nk'hano mu mujyi yareba izi uko zimeze yareba iterambere uko rimeze agatangira kwibaza ubuhanuzi uko bigenda ubwo akavuga ati noneho ndafashwe matega agubwo rero agenda ashyiramo ibindi bitewe n'uko ameze bitewe n'inzara yamuriye bitewe n'ibindi byinshi cyane ariko umuhanuzi burya akenshi iyo afite n'ubushobozi bituma akora Imana neza Bwana asifiwe sana Bwana asifiwe sana iyo afite ubushobozi akora Imana neza atabigize ikintu cyo gucuruza ahubwo akora akazi ke neza ndibuka umuhanuzi umwe uhana i Kigali ariko yabaga iwacu cyangwa ubwo ni umwana nzi neza cyane ko nari nshinzwe amasengesho mu rwego rwa paruwase bantumye kumukoraho iperereza igihe kinini mu cyumba yagiraga kugira ngo tugifunge nkajyayo ngiye kureba ibikorerwamo
ariko noherejwe n'inama nyobozi y'itorero, nagera ngasanga mu by'ukuri umuntu afite imbaraga z'Imana, ngareba ngasanga ibintu bimeze neza, nkaza nkabwira ni icyumba mukihorere, nta kibazo rwose uriya mwana. Ubwo rero yaje kuzana i Kigali, akomeza gukora umurimo mwiza. Hanyuma Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, Imana imugirira neza, imuha imodoka nziza. Umugore imuha imodoka, umugore afite imodoka agenda amajya ku kazi, nawe afite imodoka nziza zingizi za kiyozi. Imuha inzu ijyanye n'umujyi wa Kigali, itaza ngo bamubwire bati inzu nta kigenda muhaguruke, oya ni inzu ijyanye na gahunda ya leta. Bwana sifiwe sana. Imuha n'izindi nzu nyinshi n'andi masambu hirya no hino y'amafamu n'ibindi. None rero iyo agusengeye aguha rifuti, akakubaza aho waturutse, akakugeza iwanyu cyangwa akakugeza aho kugeza. Ikindi, Bwana sifiwe, Yesu ashimwe. Bitandukanye rero n'umuntu uvuga ati reka ngende senge baraza kumpa amafaranga, iyo utayamuhaye ntagaruka. Hari umuntu umwe waje nawe avuga ko ari umunyempano, arakora ku mudugudu, tumuhaye agatike aravuga ati mumbaye itike rikeya mumpa amafaranga rwose banakoze mu mafaranga. Yesu umukiza wari mwisi, cyakora tuzakongeraho ariko n'ubundi ntiyagenda neza, ntabwo yagarutse. Yaratuje ko azagaruka, ntabwo yagarutse. None se koko iyo mikorere imeze ite? Nimwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi. Andika mambo ya sekendaria. Umwami Yesu nawe aravuga ati nimwihane. Turarangije. Masata tukwemera gukomeza. Muri iyi minsi wagaze kutari kwihana umupentekote, ukabutuma umunyagaturuka ndi umuhamya wa Yehova. Umuhamya wa Yehova aravuga ati ijuru ry'Imana isi yari abantu. Nakajambo kari muri Zaburi niko bashingiraho. Karavuga ngo ijuru ni ry'Imana, isi yari abantu. Umuhamya wa Yehova ati muranjyana mu ijuru kwakora isi ariyo yanjye. Kwari ko Imana ivuga muri kujyana mu ijuru mu buryo bumeze bute? Ijuru ni 144 bizarijyamo. Ngewe ntabwo ndi muri abo. Ni abantu batandujwe n'abagore. Ngewe murajyana mu ijuru mu buryo bumeze bute? Isi ni yanjye, yera ibigori, ikigori cyera bine, mu nzu nziza cyane mwe musubakane kugenda zikontora zireba. Ndebe tuzabamo. Muri kujyana ndiro mu Yehova. Mwanyubishe. Ntabwo kandi wowe imyizerere yawe ishingiye ku mudamu witwa Madamu White cyangwa Ellen White. Ndishingiye ku isabato y'Imana, ishingiye ku kwihana ibyaha ukabireka, ukizera umwami Yesu Kristo. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Hanyuma ugahabwa impano y'umwuka wera kuko ijambo ry'Imana ribivuga. Ubwo rero Yesaya aravuga ati yemwe kuki mwatanga ifeza zanyu mugura ibitari byo kurya nyakuri, kuki mwakorera ibidahaza? Nimuza mugure murye mudatanze ifeza cyangwa ibindi biguzi. Sifa kwa Mungu. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Nawe ibyaha byanyu byatukura nk'umuhemba ndabihindura umweru bisa na sheregi, nawe byatukura tukutuku ndabihindura nk'ubwoya bw'intama bwera. Nimwemera mukumvira muzarya ibyiza byo mu gihugu. Andipiki mandola shalagrai izima andipike senteze gode wa ipaksiai. Umva Uwiteka avuga, arasaba umuntu wese kwihana. Ni ku ijambo ry'Imana rivuga kwihana. Umaze iminsi mu nsengero uza utaha ugacyuka garuka ugataha. Nabajije Mariyamu nagikabera ndamaza ndetse umuntu uzanyuza akaza mu cyumba cyacu akaza atihana bukacaka tuzagenda dute? Aratubwira ati nimubona umuntu aza gusenga ndiyihane, mukabona akaza gusenga ndiyihane, mwitonde uwo muntu azabakoraho, uwo muntu azabakoraho. Niba azakumva ijambo ry'Imana atihana akagaruka atihana, muzamubaze ikimugenza, afite impamvu ze ziraho kandi zizabaturikana bibe bibi cyane. Imana idutabare. Kusenga utihana uri mu dini rimeze rite? ADPR ko atari kwikora. ADPR ni ukwihana, kandi ibyaha ukabireka, ukakira umwami Yesu ukamwizera, hanyuma ugahabwa impano y'umwuka wera. Sifa kwa Mungu. Sifa kwa Mungu. Unamwishi mtwaye gusenga Imana.
Imana nibafashe kandi bagirire neza bene data bakundwa. Imana nibatabare andi wipe semando waikirima do presente ediwimando la shandu waipikanteze bodo waitakisiai. Imana irashaka abantu bihanye kandi abantu bakirijwe neza. Sifa kwa Mungu. Imana irashaka ngo ugere ku rwego rwiza, umuntu wihanye ibyaha wabiretse, ufite gahunda mu kuboko kwawe, wafashe icyemezo cyo guhindukirira Imana. Wite tele maragala shandu waikirima. Unamisha umutwe wamaze kandi kundeba. Tekereza kutihana uzajya mu ijuru ryande. Kutihana bizagenda biti. Imana yacu ni nyakuri, ni yo gukiranuka. Ijambo yavuze rihagararaho. Ni Imana y'ukuri. Sifa kwa Mungu. Ni Imana y'ukuri. Iyo yavuze ijambo no kurikorera rikora. Oh haleluya. Oh haleluya. None kutihana bizagenda bite? Umve Imana iravuga iti nzaza kubajyana hondi kugira ngo hondi namwe muzabeyo. No kuvuga ngo nimwihane rero, ubwami bwo mu ijuru uri hafi, nzaza kubajyana. Yesu azajyana bihanye neza, bavuye mu byaha babiretse. Abakristo batihana, batiyeza, batitunganya, bakomeza kugenda gutyo, bazasigara. Imana izajyana abantu bihanye neza. Taipi denkeze my guys sekelema do before you go scream estizia. Imana izajyana abantu bakijijwe bihanye. Lambura ikiganza cyawe tugusengera Imana. Oh nigitangaza, umuntu mwerutse kuva mu mubiri, inzu yamuguyeho, cyagiye cy'imitingito, yari yaje kubwiriza, yicaye hano inyuma, yari umuntu w'umukobwa, abagabo barasimbuka, umutingito uje, we iki gikuta kimugwaho, bageze hanze. Oh nuko barareba tese nta muntu upfuye, bati nta wamushitere, baramubura, bagaruka kureba, basanga igikuta cyamuguyeho. Bazana ibitiyo bakuraho, bamutera basanga yapfuye kera. Bamugejeje hanze, bashaka ivatiri ngo umujyane mu bitaro bya Bushenge kugira ngo ariho baza kumukura. Hanyuma noneho aragenda, amaze kuzamuka asanganirwa n'amarika babiri, bamwambutsa umugezi. Amaze kwambuka ageze hakurya, abona ururembo. Ahageze baramubwira bati bugumyaho gato. Oh Yesu ashimwe. Umugabo araza aramubwira ati mwana wanjye, umva, navuganye nawe ko nzagushyingira, ngubwira ko nzakora ubukwe bwiza. Ntabwo rero nakwemera yuko hano tujya tubeshya. Iyo twavuze ikintu no kugikora turagikora. Yesu ashimwe. Aramubwira ati kandi hari utaragera uvuga ubutumwa, kubw'iyo mpamvu rero urasubirayo. Avuze ngo urasubirayo, babona akaguru kageze gutya. Bati ntarapfa mwe muretse tushobora guhembuka. Hanyuma bamushyira mu modoka, bamuzana mu bitaro bya CHK Kigali. Amarayo amezi 2 arakira. Ubukwe bwe narabutashye kuko Imana yacu itagibeshya. Sifa kwa Mungu. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Natashye ubukwe bwe. Rambura ikiganza cyo tugusengera. Ni mwihane kubwa bwe mu ijuru uri hafi. Abashaka kwihana rambura ukuboko. Niba uhari ushaka kwihanisha, urakoze cyane. Rambura ikiganza tugusengera. Ni mwihane. Ni wihanira kurekeza zakugororera. Rambura ukuboko tugusengere. Bairi teke mandola. Dangize enewa baisikilma. Rambura tugusengere. Abarambuye ni muhaguruke umwanya, kandi haguruka umwanya wawe ndetse tera intambwe uze tugusengera Imana. Wakira Yesu. Ijambo rikuru rya Yesu ku bana be, ku bakijijwe, ni ukwihana. Ni ukwihana ibyaha. Tambuka uze tugusengere. Inkuru nyamukuru y'ubutumwa bwiza ni uko abantu bihana ibyaha bakabireka, bakakira Yesu mu bugingo bwabo. Lobirima danga isekele. Tutte tere maragara shanduwa. Ngwino tugusengere. Ngwino tugusengere. Urahari turarangije. Reka tusengere abangaba ndetse Imana iri mu mutima kandi igira yishwa. Sengera abangaba. Pastor wacu uyobozi w'umudugudu asenga Imana asabira abangaba ufashe ikibazo cyiza. Tugushimiye kubw'ijambo ry'Imana rizima twumvishije imbaraga
ijambo ry'Imana ryadukijije ryadukanguriraga kwihana ubwami bw'Imana buri hafi none isaha nziza abagaragu abaja bawe Mana wewe gutsindwa mu mitima yabo ijambo ryawe ribagezeho Mana turabasengeye kugira ngo babarire ibyaha byabo wese batunganye ababihariye bwa mbere banditse mu gitabo cy'ubugingo kandi hataba barasuye inyuma nabo bakaba bagarutse Mana babarire kandi ukimara kubabarira Mwami Mana izina rya Yesu Kristo bambike n'imbaraga zo kunesha ikibi cyose kugira batazasubira mu byaha ukundi urakoze rero data kubikoze cyore kibikiye mu izina rya Yesu Kristo amen cyane gatoya nazo Yesu ashimwe. Amen. Yesu mwami ni umukiza w'abantu bose, ni Imana ikomeye, umukiza w'abantu bose, ariko cyane cyane wabizera. Tugiye gusenga Imana ku barwayi. Mwami Yesu arakiza, nta ndwara imunanira, nubwo yaba ari indwara bakubwiye yuko idashoboka cyangwa bagwaye transferi bakujyana ahandi bananiwe, Mwami Yesu arayikiza. Ibyo kandi twarabibonye n'amaso, ntabwo ari inkuru z'i Burayi, ni inkuru twabonye n'amaso nyizina. Amena. Umuganga w'umuhanga mu rwego rwo hejuru aravuga ati ndananiwe, indwara irananiye, ariko Yesu de Nazareti mwana Mungu aliye hai, haleluya, haleluya, aravuga ati ndagukijije. Mana nishimwe. Aravuga ati ndagukijije. Ngiye mure uhagaze hano narwaye indwara ku buryo muganga w'umudokiteri wamvuraga yaravuze ati birarenze, ufite icyo bita trouble de rythme cardiaque. Icyo ndwara yitwaga trouble, ku buryo mpaye imiti arambwira ati uryame hasi iminsi 15, nushaka kugenda niwe bireba, ni ukuryama utagenda. Baramvura biranga, ariko Yesu de Nazareti mwana wa Mungu aliye hai mtakatifu, Mungu ufite imbaraga. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Navuye ku kintu cyose, nta mavuta, nta munyu, nta kantu, nta rugo, shwi byararangiye, mara umwaka n'ibindi urenga ubwo n'ubundi buhamya, ariko nabyo byari byaravuye nyine kuri iki kibazo cyitwa ububwiriza butuba kugira ngo muri uyu murimo. Nari narahakanye nyine ndashobora kubizamo, mvuga nta mafaranga mugira mwebwe, kuko narungurutse nyine narebye, noneho ndavuga nti bishoboka. Ubwo rero nzakora udufaranga nyine nakora rimwe nkabona 20 cyangwa 30, ahubwo ndababwira nti mwebwe nzajya mbafasha amafaranga n'aba make, bafashe uburyo bwo guhemba abakozi mbere ku mafaranga, ariko mwebwe nta mafaranga rwose. Waba ufite ubwirasi, ariko ndakumenyesha ko inkoni ya Yesu iteye ubwoba. Yo! Imana iravuga iti mubwira Munyakayanza Antoine nzamukubita inkoni mugere ku mutima. Ndavuga nti karabaye, ariko se shaka ujye ubikura hehe? Nakubise inkoni ku buryo yewe aha ni birebire, babyutaga amazi hano urumva na bagatoba n'amataniro bakajya banyuza amazi hano begura neza, kandi wari uhavuye turi kuvugana usezeyeho bagatoba ati wa muntu arapfuye muze murebe. Ubwo rero ni danger, ni danger. Ntabwo amafaranga yagukiza, hari amafaranga atajya akiza binanirana, ariko haguruka tugusengere. Hari Yesu ukiza indwara, haleluya, kandi akabivuga tuva ndagukijije kuva uyu munsi. Sifa kwa Mungu. Yesu ashimwe. Haguruka tugusengere Imana. Paite demando wa isekelema. Hari Imana ikiza, Jehova Rafa, Imana ikiza indwara yawe yananiranye, indwara yawe ikomeye, hari Imana ikiza indwara. Muri uyu mwanya mareka mwami Imana ajya bamba amahema yo kugota bamwubaha akabakiza. Haleluya. Hari Imana ikiza, hari Imana ikiza. Mwami Yesu arebe icyifuzo ufite, indwara umaranye iminsi, akora igitangaza ku mubiri wawe, ugira amagara mazima. Nyagasani Imana ituye ahera mu gihugu cyo mu ijuru, wowe uvuga bikabateka bigakomera, wowe utanga amasezerano kandi ukayasohoza, wowe waremye ijuru n'isi, uri Imana imva amasengesho y'abera,
waranesheje waratsinze n'uwo turwanira intambara ugira neza bugacya bukira uri data wa twese mwiza turagushima mana turi hano ikinamba kuri uyu mudugudu mwami mana yacu hari abantu bahagurutse bafite ikibazo cy'indwara zishobora kuba mwami Yesu zo mu mitsi zo mu magufa zo mu mutwe zo mu misokoro zo mu ngingo indwara zikomeye indwara zoroshe indwara zananiranye iz'abaganga bananiwe ibyo byose data urabishoboye uri Imana yihagije uri Imana ishobora byose nta cyakunaniye kora ku mubiri w'uyu muntu urwaye mairite demenifoma sakalaini gide topiki nima dome shalai grime estizia mani ikiza indwara kora ku mibiri y'aba bantu babe bazima mu izina rya Yesu babe bazima pirima babe bazima indwara nizikire mu izina rya Yesu bumve baguwe neza bumve bakize marayika wawe namanuke akize indwara nizikire kuko we Mana ni gukora imirimo abantu nibumva ubuzima abantu baguwe neza turagushimiye kuri Imana ikiza turagushimiye kumva gusenga koze igitangaza kuri uriya mugabo koze igitangaza kuri uriya mubyeyi koze igitangaza kuri uriya musore koze imirimo kuri uriya mukobwa uhinduye umubiri we agize amagara mazima yumva aguwe neza turagushima kubikoze mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu amen Imana ibaho amen umugambi w'Imana ni ukuduha ubugingo buhoraho nuko dukira icyaha n'igisa nacyo